kuganira yambe ka gasusukuru tata izabiriza ndeka ruhi bikugendeke bitakutashye witotomba koko ndeka gusa icyonzi cyo nta nundi muntu wese ushobora kubyihanganura cyaje niki se kibaye kutambwira niko ye ku isoko cururiza sabajura baragusuye ubuse kunatashye karizabiri ubonye kibazo cyo kibicyo ngicyo ruhi nta nuwanyibye no muntu nzanye hagasuzu none se ni ibiki kutashye kare nka wamo nuje wijujuta nibiki bikubayeho ibimbayeho se niki cyatuma ntahize isaha atari nyirashya nyiramuhumuza uriya yababatata umugore aransuzuguye nyiramuhumuza nyirashyano nyiragupfa umutima uriya nyiramuhumuza se uriya mugore wo kwankeza bera undi se ninde none se kuba ariyo abantu ari inshuti zacu mupfuye iki kandi ubwo wasanga mupfuye abakiriya dore ko aho ifaranga ryageze ngo nta nshuti yongera kumva indi wasanga ari ibyo yakaba icyo cyari cyo kibazo ibyo byari kuba bifite n'ishingiro ngenda kubwiye ngo nanjye narabyeye gusa nta kindi byihorere ariko byihorere ngo nyiramuhumuza nyemereho ngo ashatse gucuruza ntiyazagaruka ngo agiye kudusiga mu isoko dukomeze twiyanika iryo zuba ngo umukobwa we yabaye gitifu ngo afite umuhungu we kimenye agiye kurangiza kaminuza ngo azaba meya yababa data we byihorere ariko byihorere mbese nibyo ibyo byo nanjye narabyumvise ngo Mutesi yabaye gitifu ariko si byo urumva bigutwaye ikizabiri ahubwo se ko ndumva ari imigisha kuri twese nukuvuze ruhi nawe uramushyigikiye none ibyo se byatumanye nadusuzugura cyangwa se asuzugura abantu bose erega nabonye na bamwe muri bagenzi bacu ducuruzanya barabyishimiye bashimagiza uwo mukobwa ngo wabaye gitifu ngo ntitavuga icyongereza n'igifaransa nk'uwamize umuzungu none kwitonda wanjye baza zangeza kuki ibyo rero Mutesi uriya barazivuga akazi didibuza uriya muntu akagari n'umurenge twese twemera niwe ugiye guhangana nawe kwazivuga kwazididibuza ibyo se nibyo yakangisha namubwiye ko nanjye nabyaye ubundi se arinda nyemera nsuzugura azi kwitonda wanjye uriya zangeza hehe none se nanjye naramubwiye nti nanjye mfite umuhungu wiga kaminuza di kandi nanjye izo ndimi yazivuga nagabanye umwirato rero ntimurebe ye ariko rero ndumva icyo nta kibazo kirimo izabiri ikibazo kiri he koko kuba bavuga icyongereza n'igifaransa ni ikihe kibazo reka mbabonye abantu bose bamwemera wowe se urareka kumwemera ngo uzamugire ute ndagira ngo nkwisabire umbabarire ariko yaba wowe yaba umwana wanjye yaba n'undi uwo ari we wese wo mu rugo ntazongere gukandagiza ikirenge kwa nyiramuhumuza ndabihagaritse ikindi fashe umwanzuro ntabwo nzongera gucuruzanya nawe ndi muri seta ndi wazongera kwijugunyura dorere koko izabiri uti ngo ushyizeho iki ndi muri seta yampaye inka ariko se mwokabyaramwe ibi bintu ndabigira nte koko Bebe, mambo vipi? Poa. Can we talk? Lakini naweza sema lugha moja. English bas. Okay. My name is Kimenye. But avec generation, I'm Kim. You say Kimenye or Kim? It's Kimenya or Kimenye? It's Kimenye, not Kimenya. Kimenye. That's it. Are you Rwandan? Yes, I'm Rwandan. Can we talk in your Rwanda? Bebe, urakiza se? Ni Kinyarwanda urayo? Nanje ndi mu Nyarwanda. Wallah. Ariko ko bera nago navukira mu Rwanda. Ndakivuga ikinyarwanda gatonya. Sa bebe, wallahi vuga neza bya hatari. Ibyo ni saba cyane ahubwo. Nuka nakivuge. Ngo twebwe hani wapi uvuze ikinyarwanda. Ita tugufata nk'umuntu uciriritse. Njewe ikinyarwanda ndamukunda cyane. Kandi ndashaka kuciga nkakimenya neza. Ok, ahubwo bebe reka nkwereke. Nose shaka ndetse ngo zakwigisha ikinyarwanda kubera umwarimu. Urakoze
cyane none nzakwishura ka ankahe ko kwezi abangubwire ejo amafaranga byo rwose nta nibyo nyeneye urumva nyine amafaranga ntago ari ingenzi ahubwo kugumira uruhande birampagije urabyumvutse niko bebe wallahi bebe kutansubiza Brian? Yes, mom? Hurry up. You almost have to go to school. I'm ready, mom. Okay, now let's go. Bemute. Karame, mama. Umvaye, utagenda tutavuganye mwana wa. Hey, no kinyarwanda iya. Ako kuzukuru kanje kagize ngo ikimute. Ngo nta kinyarwanda kigomba kuvugwa hano. Erega itegeko kararitanze da. Nyabusase ko ntazi icyongereza. Cyangwa icyo gifaransa n'izindi ndimi nkamwe muziga ubu navuga uruhe rurimi rundi rutari ikinyarwanda mwana wanjye our teacher told us not to speak kiranda yego rata mwana wanjye jya wivugira izo ndimi rata ntubona ko mama wawe byatumye akomera mama ngira icyo ushaka kumbwira he ndabona ngiye gukerererwa umuyobozi agomba kuba intangarugero akagera ku kazi kare ntakerererwe ndabyumva mwana wanjye ariko umurasinga ukerereza hari icyo numvaga dukwiye kuganiraho ukaba ubitekerezaho hakiri kare ugashyira kuri gahunda uko bizakorwa mama karame ntiwakwihangamye tukaza kubiganira wumve mu kazi singa utinzereka ndabona ngiye gukerererwa hari meeting iri agent nshaka kugira n'aba executive secretaries b'utugari two mu murenge nyoboye kandi iyo namira birimo n'aba partners dufitanye ibikorwa mu murenge wanjye ugize utabapatanye ibikorwa byo mu murenge wanyu hoya mvuze aba partners mbese ni ukuvuga abafatanya bikorwa mu kinyarwanda ese mama erega urwo ruzungu ntituba turwumva niyo mpamvu mwana wa ariko ntacyo iyo uvuga izo ndimi z'amahanga numva nizihiwe burya mba numva ko ari njyewe wabyaye mwana wa yes. Ariko rwose kwiga ni ingirakamaro mwana wanjye kandi kuvuga izindi ndimi nibyo byatumye ugirirwa icyizere bakakugira gitifu rwose that's good mom eh hey, mom bring the bell grandmother is speaking under mute nsobanurira kuzukuru kagize ngo iki aravuze ninza ninzogera dangu uri kuvuga ikinyarwanda Gahota none se uvuze ikinyarwanda bazana inzogera ku ishuri ry'abavuze ikinyarwanda bamwambika inzogera nanjye rero namubwiye ko nakivuga hano nzajya nyimwambika da Gahota fine Brian yes mom let's move Na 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 ni kinyarwanda kinoza ishingiro ry'ubumenyi n'ubunyarwa ni kinyarwanda kinoza ishingiro ry'ubumenyi nehe reka nzashyiremo intanga yange rero numve Ni kinyarwanda kinoza ishingiro ry'ubumenyi n'ubunyarwa Mama. Ese mama waje ryari? Kwitondje muru kareka kunza cyako. Mama kukunzeka. Kwitonda mwana wange rwose reka mubwire. Urashimisha cyane pe. Nibyo? Ubu maza kanya gato yanjanga. Numvise indirimbo yawe ndakwitegereza. Numva indirimbo yawe numva n'ibyiriri. Aha, mama niba wanyumvise rero. Ndagira ngo nyine umbwire uko byumva ubundi mu nditegura amarusha. Numva indirimbo yange zatsinda. Ese mama wumvaga inanga ndi gucuranga bijyana? None se ufite amarushanwa cyane akarere kacu kateguye amarushanwa y'indirimbo ngomba gutsinda rero ahubwo mama mbwira uko byumva ninitoza neza kandi nzatsinda kwito ndakumva reka nkubwire iki se mama niba indirimbo yawe numvise ari uzajyana mu marushanwa ari ikintu numva rwose kirimo kuburamo kawe iki se kandi none se mwana wa ndakumva wahinduye ukajuririmba mu cyongereza no mu gifaransa mbese nkuko nyine urungano rwawe rubigenze Oya hindura rwose nibwo uzatsinda amarushanwa mwana wa. Oya mama oya rwose wimvangira. Ubu se narimbye izo ndimi zindi nkirira imbere ikinyarwanda nabura gutsinda. Nese ubundi kabazadukusura bazaba ari abanyarwanda. Urumva nzabuzwa n'iki gutsinda. Ndavuze ngo hindura niba uzi ko ngutegeka mwana wanjye igihumbeje icyubahiro ariko. Ako se ubu kuko akasakumira umwabantu. Ah!
kajene. Chiri, nana no. Reka ngongere nakandi. Nyita kimu cyangwa nyita kimu umwami wira ku number 1 muri rap. Umwana uvuka Rwanda mu Rwanda rwa Gasabo. Moi je suis Kim. C'est pas Kim Kardashian. Zemba ku mon pays. Bebe, iyi papure iyo kutese mwana. Ntakibazo, ntakibazo. Bebe, uziko nshaka kuzajyana amarushanwa y'indirimbo za mu minsi mike iri imbere. Walai bebe, ndashaka kuzaba umustari. Kandi nawe nyine urabyumva ko mfite umustari icyo bivuze kuri wowe. Ugasana nuyo ka nukuri kandi bangubwira uri number 1 muri life yanjye kabisa. Ntakibazo mukunzi wanjye, ntakibazo. Ubu rero nkuko nabikubwiye tugomba kumakinga indi step mu rukundo rwacu kabisa. Ariko Sheri karame nukuri nawe urakabya mu ndimi. Ndarenze se ankemeza abantu tu urakabya kabisa. Reka nge ndarenze uburiya twebwe rero ni wo muco hano iwacu kuvuga indimi ni ibyacu walayi maze twebwe mu muryango wacu turi niti twese aka nta muswa tuvutsemo ubwo rero urumva rero ubwo rero mu Kinyarwanda cyiza ndashaka kukubwira ngo tugomba gutera indi ntambwe mu rukundo rwacu. Ibyo ndumva ntakibaso cyangwa ukundira rwose ntujyungora. Ubwo rero muri iyo gahunda nyine nashaka kuzakwerekana mu muryango wanjye nyine ndetse n'inshuti zanjye muri rusange nkabereka nyine uko ari wowe umutima wanjye wihebeye. Kora uza mama w'abana banjye. What? Kabisa. Kuba mama w'abana bawe. Sorry, nashakaga kuvuga mama w'abana bacu rata. Nari nibagiye ko ari umutungo n'abana byose ari iby'umugabo n'umugore wallahi. So, ibyo urabivuga iki se bebe? Ibyo ni ibyo ntakibaso kabisa. Ntakibaso, ntakibaso. Okay, ubwo rero nagize igitekerezo cyo kugira ngo tuzabikore mu minsi mike. Muri iyi minsi. Ntakibaso rwose. Kandi nanjye nifuza ko nyuma yo kuyereka ababyeyi na muryango wawe nawe wazaza nkajya kukwerekana mu muryango wanjye, sibyo? Ibyo nibyo rwose, ahubwo ubaye nk'urusoro wabyukaga. Ubu rero nditayari rwose, ahubwo bebe ubu hari umunsi mukuru urimo gutegurwa hano iwacu, mbese ni ibirori by'uruhurirane. Ubwo nawe urabyumva nyine, mushiki wanjye uriya uriya witwa Mutesi ni gitifu wacu nyine, ubu yabaye gitifu azabatirisha umwana. Kandi na nuko uri umunsi tuzatwishimiye ko yazamuye mu ntera akaba gitifu. Urumva se bizaba atari uburyohe. Wikwiri kuvunika rwose, ndumva uko ari ubutumire nsaba mpari ntakibaso. Oya, si icyo nashakaga kuvuga, ahubwo nagira ngo nzagutumire nyine uzaba uhari kugira ngo nzakwerekane mu muryango ngo ariko ko kubanza hari imiryango yavukiye kuyobora ye nawe se umwana ayobore nyina ayobore aha ndabona n'abaraye bavutse bari buze bakatuyobora. Nimutuze ariko twumvikana. Ndabona izabiri zari icyo yabivugaho. Nimutuze tumwumve. Yego ijambo ni ryawe. Wavuga icyo washakaga kuvuga disi zabiri. Ngewe? Reka da shkushkushkwi. Reka da. Nukuri ku Imana nta kintu ngewe nigeze mvuga.
Kandi hari wavugaga izabiri? Niba kwihorera rata. Ngaho nimukomeze inama. Ariko se ubundi mwacecetse. Ijambo ko ryari rigifitwe na nyamuhumuzi umuyobozi wacu koko. Nababwiraga ko mu buryo bwacu bwo kwizigama nkuko twabyemeje muri ritsinda ryacu. Nk'abagore bacuruzi. Urebye intego yacu twiyemeje turi hafi kuyigeraho da. Igisigaye rero ari nacyo tuziga mu nama yacu y'ubutaha. Ariko inama zahazikora. Dukwiye gukuntu waba afite ikibazo gikeneye amafaranga. Amafaranga. Azajya gusabura agasanduku kacu. Ahubwo kare kose. Akikemurira ikibazo kuko ari bimwe mu Utyo Ngahara ni musozi inama twigire muri gahunda zacu. Bavandi, mbere yuko dusoza inama, hari ubutumwa narimba fitiye. Tubwire. Mwese murabizi ko umukobwa wanjye amazi igihe azamuwe mu ntera abagitsi. Turabizi. Dore iki nicyo kigiye kikinera kirungurira. Ubu usagomba guhora turatanga umukobwa yabaye igitifu nk'aho tutabizi. Yewe. Gitifu mutesi wacu rwose ni niti aramaze. Unama bayivuga urufaransa gusa. Nawo niba ari urufaransa. Niba ari urwongereza. Namwe muramwageza wagira ngo aravuga kakahava rwose. Amaherezo natwe tuzageraho tujye turuvuga pe. Mugerageze. Ariko se mwacecetse ba disi we. Ngira ngo nyiramuhumuza yaragikomeza. Nubundi nari ngikomeza badi. Niba ceceka twumve rero. Rwose ni umenye ko nguwe amasaha y'abakiriya yageze. Ubu ntabwo mubona ko turimo kwihombera icyashara. Ibyo nibyo. Ariko ubwo nyine nashakaga kubatumira mu birori wanjye mu cyumweru gitahaye. Tuzagende tuzimwe. Kabanya! Karamiza abiri! Endi ngira hino wa shawige ntabwo ino tubanze twiganirire. Ariko tuvugane vuba sha. Ubu twatangiye guhomba abakiriya. Kabanya! Karame karame wafise kumenyera nk'umuzo uri ashaka twishoko yo nyabwo yego ma noneho twiciye ho aradutumira rwose bera yazi ko twese tubyishimiye ni ko abizi nyine none se kabanya karame tubigenze gute kugira ngo birebere ryabo tuzabidobye ariko ko di uwabidobye cyane ngewe nibyo nshaka uzi cyo twakora reka tugende tubuza buri wese muri bari abagore bagenzi bacu ni hazagire n'umujyayo Oya ibyo ngiye ndumva bitanyura dukwiye kumukura ikintu gituma abantu bose bamwanga ndetse nahanyuze hose ubuse twa tutagiyeyo ngiye basingiye nawe ntuge ndetse yemwe nabari abagore bagenzi bacu ntagenda urumva ibyo ngiye byambuze gukomeza kwirata tutagiye abandi bajyayo nabonye amaze kugira inshuti nyinshi aho hose none se dukora iki zabiri umva ngiye icyo nari ntekereje yego reka tumwereke ko tumushyigikiye yego yemwe tuzanamutwerera yego noneho tuzampa ifu yo gushigishaho ariko ifoto zayimwe twayiroze izabiri ko twaba turimbuye imbaga nyabo iyo nawe ninde tuzamenya ko ari twebwe turimbuye icyo kigage niwe uzaba yakishigishije kandi nawe uzakizimanira abashyitsi be ahubwo bazagira ngo yabaroze oya izabiri ubwo urumva ibyo bintu nabigushyigikiramo koko kabanya ubwo ntabwo waba unyumviye ubusa Nyamara iki? Ego mana, kwito, ujase yari wawe. Ningesha we, wari wanyumye wese? Uwe kunseka sha, uwe uraseka iki? Sha mbwira, nambaye nabi se? Ingenda tungue gusa takindi. None se ubwo tungue ni iki? Ubuzi kunturutse hariya hirya mbona uru mudamu kenyeya kinyarwanda. Ese mama we wera umva ntabwo ndi umudamu ubu kudeba nkunda umuco nyarwanda urumva ariko nyine by'umwihariko impamvu nambaye gutya ndi kwitegura amarushanwa ariyo agiye kuba vuba hananjye nzayitabira nyine natangiye kwambara nk'uko nzaba nambaye kugira ngo ndebe ko bizambera ahubwo ndebera sha we ndebera reba sha reba hano iyi fashion wadukanye hano muri kaminuza koko
wayiyongoje ute uwesha ubwo ndebere uko nzaba naberewe uko niko nzaba nambaye uko niko nzaba nambaye nyine ngiye mu marushano ndebera na hani nyuma sha urabona se naberewe byambera ego sha none se nawe usajya muraya marushano cyane amarushano nzayajya mu rwose ahubwo se we None yise iki ni giki iki ni igikoresho cy'umuziki nyarwanda cyitwa inanga bacuranga gute ngoreho nagaruka bacuranga reka bacurangire Ikinyarwanda kinoza ishingiro ry'ubumenyi n'ubupfura Ikinyarwanda kinoza ishingiro ry'ubumenyi n'ubupfura Ni byiza cyane Data bikukunda cyane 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 We nawe nzakwigisha gucuranga sibyo wabikunda Ntakibazo Urumva ari byiza cyane nzakwigisha Ariko se ko wowe wahisemo kuririmba mu Kinyarwanda Kapa numva unagisengezo cy'amamaza Yego kandi harabo numvise nabo Yego bashaka kujya mu maru Ishanwa amarushanwa ibaririmba mu zindindimi ese ku kuvangamo izindindimi biremewe murayo marushanwa wenda gukunze cyane rwose baba uzi ukuntu washyize mu mate none kinyarwanda ukambaze kukimenya naho rero kubijyanye n'icyo kibazo warumbajije ngiye ndi umunyarwanda kandi binteye ishema ndabikunda cyane None suwe ikinyarwanda ni ngenge nyine ugomba kugihesha agaciro ndagikunda mu rurimi rwanje kandi nacyo cyangiza uwo ndiwe none suwe reka mubaza akabazo kamwe wowe ko wiga ikinyarwanda izo ndimi zindi ntuzizi ndetse ntuzivuga neza no kurusha abenshi muri twe ndakunda cyane ikinyarwanda nukubera nanje ndi umunyarwanda iyo rero niyo mpamvu nanjye nahisemo kujya ndirimba mu kinyarwanda ururimi rwacu n'iki ugomba kuruhesha agaciro urabyumva niyo mpamvu nanjye nahisemo kuriyo bakije we useka neza sha urabizi guseka neza urakoze cyane ndagiye ndagiye we uwera karame umva sha we wambabarira sha ukagaruka ko hari ikindi nashaka kukubwira mbabarira sha uzunyumve ho gato we Karutse. Uyora kose. Urakwaye? Oya. Inkorora nyinshi? Oya. Ntago ndwaye. We. Karame. Urakoze cyane rwose kwa wemeye kunyumva. Mbabarira rwose wihangane, sibyo? Humura ntago ndwaye. We. Karame. Teza matwi egoko iki none se ko tambira ahukufa ufata ibiganza kuki ukomeza kunyitegereza mu maso we karame none se ntakibona ku mutima wanje ntakibona ku mutima wanje Ubuse mutima wawe nagerante. We, uvuguta ahubwo wabugezemo. Humura rwose uri mu mutima wanjye ahubwo mbabarira ntuvemo. Gumamo rwose. We. Karame. Erega mu Kinyarwanda baca umugani ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa. Gusa wowe si ngombwa kubitegereza bisesekara ku munwa. Ahubwo nyine ubu mu mutima wanjye kuko urimo nizere kuri kubona ikirimo cyose. Ntacyo ubona se? We. Karame. Kukurora inkorora nyinshi we karame nakomeje kukubeshya ngo ntago ndwaye ariko aho bigeze reka nkubwize ukuri ndarwaye ese indwara ndwaye ni wowe wenyine wo kuyivura indwara iyihe we karame igihe gishize ni kirekire
inshuro nyinshi nibaje niba ngomba kubikubwira ariko none umfashe umwanzuro reka mbikubwire. We Karame ndagukunda. Nta wundi mukobwa niyumvamo mu buzima bwanjye. Ni wowe wenyine negura ibyanjye byose. Uwe kwitonda Karame ko untunguye. Uwe Karame ntabwo byari bikwiye kugutungura kuko buriya nanjye natunguwe no kumva ikibatsi cy'urwungu ukunda kingurumanamo. Nkomeza kubihisha ndakomeza ndagurumana ndashyasha wowe ndashya none ubungubu narimaze gushirira. Ubu sinari nyishoboye kubyihanganira rwose nduhutse mbikubwiye. Uwe ndagukunda ndagukunda n'umutima wanjye wose kandi uwe ndakwinginze. Uwe mbabarira unyumve ndifuza kwa mama w'abana banjye kandi rwose ntumakanire. Uwe sibyo mana yanjye. We ayiwe. Uwe uwe uwera uwe sha wambori ukanyitaba. Uwe ntacyo nubwo utanyitaba ndabizi uri kunyumva. Basi sibyo nari nkubwira bivugaho iki. Uwe sha wambori ukansubiza. Mbe Kabanya. Kabanya nawe Karame ariko aturinze mada kumbona wiruka nkufite ihe gahunda turinda tujyande rwose. Reka reka ndihuta ndashaka kujya ku isoko kwicururiza ngo ndeko nakwibonera gafaranga. Eregiriya nama ahubwo nge ndumva yanandambiye cyane. Ego ko nyagasani nyumvira Kabanyana n'ukuri kw'Imana. Ahubwo reka nje mbabwire iya nama rwose nanejeje cyane kurusha izindi nama rwose twakoresha twe nabandi bayobozi. Sha mutasi rwose nagende niba gitifu ndakurahiye naho abandi bose barabeshye. Aha, urufaransa n'icyongereza abadidibuza reka sinakubwira. Ariko rero buregeya, nemureke mbabwire. Iki se kandi? Mutesuriya yavugaga nkabona bakomya amashyi. Nanjye nkayakoma. Ariko sinabaga numvise icyo avuze. Boss, icyo tumvise ni kiruhi. Nanjye nuko. None se burege. Uzi ko inama irangiye nkumva abantu batangiye kubaza bati yavuze ngo iki? Nanjye byatumye ntangira gushidikanya kubyo nibwiraga ko numvise. Nawe se yagize ati buri muryango ugomba kugira ipuri igamije kunoza imirire iboneye iwabo. None se sibyo? Burege arongera ati abayobozi b'utugari n'imidugudu bazahabwa amapura y'icyitegererezo nabo bayereka abaturage bose bashinzwe kuyobora. Ubwo se amapura ni iki? Kambabaze noneho. Oya winseka winseka rwose. Ni utabyumvise wenyine ruhi. Ubwo kuko nta nubwo basobanukiye. Ahubwo se sha wumvise iby'amashu n'amacese sha? Sha ntabyumve. Yabivuze rwose ngo mu tugari no mu midugudu. Yego da. Ngo mu tugari harimo amashu ngo harimo amakesi amakesi rwose. Yewe yewe mwoka byarwe ngo barayigahora ngo niba ngombwa ayo makesi bayazani wacu mudugudu ngo bayaha abaturage. Ariko ubwo mwebwe muzi cyashimishije tubwiye ngaho kagira ibyo nta kindi rwose uretse ariya makesi gitifu yemere abaturage nakurahiye. Atubuyobozi bw'akagari bwasanze hari amakesi menshi agomba kwitabwaho. Ati kandi buri muturage wese agomba kugira uruhare rwose mu gushakira za solusiyo ayo makesi. Ariko myiza urege ati byo kandi bibe mu mihigo ya buri rugo urumva. Ati vuba hangari itsinda rizaza rwose kugenzura ibyo twabasabye turi ko mwabishyize mu bikorwa ngo barero murabyumva. Ubwo se ni ukuvuga iki burege? Burya rwose yavugaga ko muri buri rugo hagomba kuba harimo nibura isiniya. Isiniya noneho muri ya gahunda y'igikoni cy'umudugudu yavugaga buri muntu wese akazana isiniya bagashyiraho ibyo kurya hanyuma amakesi akazamara iki? Nubwo nabira byumva buriya buri rugo rugomba rwose kugira ikese igomba kwirima amacupa arimo busa ahari bazajya baduha n'inzoga byabyo byose ngo niyice ariko buriya ariko uziko bishoboka kunywa rwose. Niyo mpamvu yavuze n'amashu cyane rwose niba arare yayo buri rugo ruzayahinga ruzayahinga rwose nta muntu utahinga amashu niba ari nayo bazajya bayagabura bayagabura rwose. Ariko se buriya byo bizagenda bite? Oya niyo yatubwira rwose kuyahinga twahingira rwose ruhi. Ariko burege inzoga zaba yaduhaye niyo praya buri muryango rwose birahagije. Reka mubwire amashu rwose tuzayahingira rwose nimukagura abayobozi ariko namwe tekereza ariko
nagende rwose mutese wa nyiramuhumuza agiye kutudabagiza abaturage bo inumurenge cyo mana yanjye agiye kutudaba ariko se burege ndakumva koko ibi nibyo dukeneye mu kagari kacu eh inzoga Kareka ruhinda siko mbyumva sibyo dukeneye utazi nuriya mukobwa nyiramuhumuza buriya bari abantu n'abantu birata bakirarira cyane ubwo nyine agiye kujya yiha kugaburira abaturage n'abasabagiza inzoga none si cyane iki erega baranakize maye agafaranga baragafite maye mbese ubundi nimwumvise ko gucyumweru gitaha bafite iminsi mikuru yo kwishimira ko umukobwa wabo yabaye gitifu yazamuye mu ntera inzoga zizaba zihari nyine ubanza yaratumiye n'abaturage bo muri umudugudu bose buriya se nibyo koko nibyo nyine ariko uriya muryango urawuzi nabirasi ndabazi reka gusebanya rwose bwukagira imana we ariko kuki rubanda mugira ishari nagende rwose nyiramuhumuza yabyaye umwana w'ingirakamoto abaturage bose rwose tuzajya tumwubaha n'ukuri ku imana rwose mugasebanya rwose yewe ariko rero mwabagabo mwe twakomeje ibiganiro nibagirwa ko naje mu nama ngomba no kujya ku isoko yewe reka mbasige nigendere yewe nibyo genda yagana rwose genda niko se ruhi ndakumva buri areka mubwire umuturage mwiza nushyira rwose mu bikorwa gahunda za leta ibyo bya nibyo rwose nanjye ndabyumva reka rero dutangire turi buko twakira mu bikorwa by'umuyobozi yatubwiye hato murenge wacu utazaba uwanyuma mu mihigo ese ko bishobora no kutugiraho n'ikibazo dushobora kubihomberamo ubwo se nitagenda ngo nibura dutegure ziriya siniya ngo bajye bashyiraho ariya mapuro abayobozi bacu bageneye imiryango yacu nitudategura ya macese naramukazanye za nzoga twebwe tuteguye ntituzabihomberamo ariko se koko shawe karame wambwiye icyo wampamagara ushaka kumbwira ntukomeze kunyitisha amatsiko kamari karame uri inshuti yanjye kandi nizera yego ni nayo mpamvu ari wowe nahisemo kugisha inama wow Uziko sigaye bavuga ikinyarwanda nk'uwavukiye mu Rwanda. Cyane rwose. Umva Kamari, ibi byose hari uwo mbikesha. Ngambwira nkuteze amatwi kandi niteguye kugira inama ikwiwe. Mu by'ukuri muri ibi bihe nize ibintu bishya. Kandi umutima wanjye warahindutse. Ariko ubundi murunga bangabo. Kubera iki? Ibyo nshaka kukubwira ni ibyerekeye urukundo. Tambwira ko mwashwanye mabotse mahani yabwira uko ndakwita mwita sweetheart se mwita nde je kukuramutsa bwiza bw'amashira budashirirora nirongorwa se sinje nk'iyagatera sinkomoka igasoro na mutende mwiza mpoza ku rutonde wowe twatubanye kondo ufite impano ufite ibanga ubitse byinshi nk'umuhanga wahawe na gihanga ma sweetheart nda flow kuri flow ndarasanda gaca ku muvuduko nk'uwa gaca yarashize wani ma sweetheart Ekse bebe, bite ko muntu utari muri mudu. Nta kibazo ariko. Ako ngira ngo ubwa kubonye buri arasubira muri mudu. Ubanza ari ukubera ko yari yakubuze. Okay, babyana byashoboka. Ekse bebe, kubitiremo na kandi se. Kintu agukunda iteka ntago nzigera nkwitesha ndabizi neza ko hari menshi bashaka kukugotesha bagutera imitoma ariko ntizigera ifata ngiyo ntera ni swaga ni swingi ni kwakundi ni kagatigita bebe nanu urumva uri gufeeling ute nta kibazo yewe kime washobora kutwihanganira gato ko hari icyo narimo kuvugana Kamariza abakise bebe oh my life nari masifite ati no blame tu kabisa Uchinda jinji ndiko ndabizi ko nzagutsindira agatsinda nakabahima kabizi ndapa kuko nje mbyigizeho mu gutera imitoma ni number 1 mu gutera imitoma ni karame nanye ndabona bidasanzwe ndabona utishimeshere wawe mugiye nari niteguye kuhita nigendera ngo mbaho urubuga wowe na sheri wawe uramwerukanye hari ikibazo mwagiranye icyo nicyo n'ubundi nagira ngo tuganireho mwagiranye ikibazo reka mbanze nkwibarize dakumva buriya kimenye ni umunyarwanda ye hari amakuru amenye se katari umunyarwanda kurata nanjye nkakeka kubera iki badakunda kuvuga ikinyarwanda ahubwo ibaze ikibazo ti buriya afite umuco nyarwanda ariko ngira nzi ko ari umunyarwanda oya umunyarwanda uhagaciro ururimi rw'ikinyarwanda ntaba ari umunyarwanda wuzuye kandi utavuga ikinyarwanda ngo ugihe agaciro nasanze utamenye umuco wawe nk'umunyarwanda pe kandi nta nubwo washobora no kugira
Aki ubyivuze nibyo koko. Ubwo rero ndashaka kukubwira ko nabonye umuhungu ufite umuco. Ubwo niwe wamaze gutwara umutima wanjye. Ye? Ubwo ninde? Hari ubundi se atari kwitonda? Ye? Uriya muhungu ukunda ikinyarwanda cyane? Rwose. Nabonye nakunda kwinjira mu bintu bya gakondo cyane da. Uwo naramukunze kandi byararangiye. Ye baba we. Akuri igicucu koko. Ubwo witesheje kimenye ukunda kwitonda? Rwose. Tekereza ariko. Ni gute wakwitesha umustari kimenye? Uvuka mu muryango w'abakungu. Ufite mushiki wo muyobozi kiyegurira kwitonda uri utagira urwara rwo kwishima. Kamari. Umutima wanjye ntunyemerera guha agaciro ibintu. Kurusha guha agaciro umusore ufite umuco nyarwanda. Kwitonda ni umunyarwanda wuzuye kandi afite igikundiro. Mana yanjye, mana ariko inkoko njye kwibuza kwitorora ishaka iki ko? Bizabiri. Karani. Ahubwo ngize amahirwe uraje. Ngiki? Niki kibazo gihari? Iyi nkoko yagize iki kibazo? Giravuba ahubwo, giravuba uzumfashe. Banza ushakira amazi banza. Ngo ngushyire hi. Ngo ngushakira amazi yo kugira gute. Ushakira amazi. Ukambwira gushusha amazi rwose ruhinda mbabara rutambagira inkoko. Dore inkoko nisigaye muri urugo yonyine. Iyi nkoko yateraga amagi nkayigurisha nkabona udufaranga nkagura kunyu n'agasabune none ngo ngushyire hi. Ariko wowe kuki utumva ibintu bizabiri? Kuki utumva ibintu koko? Nkubwiye se ko ngiye kubaga iyi nkoko ko ahubwo ngiye kuyigurisha tukabona amafaranga yo kugurisha amacupa yuzuye ikese ubona nzanye? Ubundi hasigaye tukayaguramo igisini ya kinini cyane kinini koko. Kinini bazajya babashyirira ibyo kurya. Ngubanza ari muri gahunda y'igikoni cy'umudugudu. Kikabipura y'umuryango, giravuba ahubwo giravuba. Ariko ibi ni ibiki koko ruhi? Urayijyana hehe inkoko wandekeye inkoko koko? Akasakumiro koko? Yewe izabiri. Karani. Dore iryo navuze riratashye wowe kanyagwa we. Habaye iki? Ye baba we. Kandi byose ni wowe ubiteye, wowe ukomeza gutuma tuzarira gusa. Habaye iki? Uzi ko abayobozi baje. Ayiwe. Barimo gutambagira mu mudugudu wacu wowe kanyagwa. Ngo barimo kugenzura uko abaturage barimo gushyira mu bikorwa ibyo twasabwe mu mihigo we. Ubu tubigize dute koko? Kandi izabiri narakubwiye izarira ryawe. Ariko se nagize ngo nkubwire ibintu kazarira. None dore barinze badutungura. Abana mwiriwe. Wumva? Ariko se ni bande? Yemwe. Kuba dakoma barahari ra? Ni wowe. Yemwe abana. Izabiri ni bo barahageze. Barahageze wo kabyawe. Mbigize nte ko. Umva izabiri. Babareke kubikiriza. Wenda bagire ngo ntiduhari bikomereze. Ese murahari? Niko turasuza mwana mutwikirize. Eh. Bayamuzi. Ese nimwe. Nuko uri mutubabare rwose ntitwari twumvise. Ntitwumvise ko hari wasuhuje rwose. Urabona ko rwose tuba duhuze tugerageza gushyira mu bikorwa ibintu bimwe na bimwe. Ahubwo dore agatebe ngaka nimwicare. Eh. Murakoze. Ariko rero nitwicara kuko turi mu kazi kenshi. Eh. Aba mureba rero turi kumwe. Nitsi ndarishinzwe kugenzura aho abaturage bageze bashyira mu bikorwa ingamba z'iterambere. Twagira ngo nyine mutwere kuko muri urugo rwanyu bihagaze. Muranzi yandi twagitifu. Rwose turakuzi n'umugore wanjye izabiriza rwose. Mutesi gitifu wacu se. Ye, twari tugeze hano muri urugo rwanyu kugira ngo turebe. Ewe, nubwo musanze wenda tutari twabigeraho neza, rwose musanze tubigeze kure gitinze. Nta kibazo, ahubwo mwatwereka aho mubigejeje. Urebye rero, cyakora rwose mutubabare mutwihanganire, byatewe n'ubushobozi buke. Ariko nk'icyo gitifu yari yadusabye cy'ikezi. Ikezi ngiyi rwose turayifuza. Twarayiguze. Gusa ikibura ni amacupa yo gushyira amadahagije. Ikesi. Rwose ni ukuri utubabarire twebwe rwose ubu ngubu Musanze twari tubirimo. Nk'uko gitifu nyine yari yabidusabye, iyi nkoko mureba aha ngaha nyine umugabo wanjye yaragiye. Nari ngiye kuyibaga rwose nyine kugira ngo umuryango wanjye urye neza muri rwa rwego mwatubwiye rwo kurwanya imirire mibi. Impossible. Ruhi. Ibyo uvuga ni uwuhe muyobozi wababwiye? Nyakubahwa gitifu, si wowe watubwiye mu nama wadukoresheje ko buri rugo rugomba kugira ipura yo kurwanya imirire mibi? Ni kese nibura imwe buri rugo mugura? Ni kese rero ngiyi. Twabwiraga ko twari tugishaka uburyo bwo kubinonosora. Ntibishoboka. Nyakubahwa gitifu, iby'imirire ndabyumva. Ariko se amakesi yuzuye amacupa y'inzoga yo bazayamaze iki? Sorry. Ego baba rero mbe giti. Burya ntukibuka n'izina ryanjye. Ntabwo nitwa Sorry na nitwa Izabiriza Liberata. Oya, oya, ntabwo ari Sorry na narimvuze. Munyihanganire. Kuri aba baturage baberetse rero, ngira ngo abaturage banyumvise nabi. In fact, mu gihe twari mu meeting n'abaturage, nababwiye ko buri muryango ugomba kugira plan. Ni ukuvuga igenabikorwa rigamije kurwanya imirire mibi mu rugo.
Ntabwo navuze puri y'ibiryo. Cyore. Aha. None se ibi by'amakesi yuzuye amacupa y'inzoga. Actually nange mbaye surprised. Nta bintu by'amakesi, amapura n'amashu nigeze mvuga. Aho si wewe wumvise nabiruhi? Mbabarira rwose ko sasiri ryange zabiriza. Nawe uyuza kujya muri iri yanama niko ari kubyumva. Izabiriza rwose windenganya. I'm going to go to the house. Mutuze rero twumvikane. Reka rero duhe ijambo wera atugezeho icyo duteganyirije uyu munsi. Wera nibyo rwose wera gitifu wacu. Kaze neza turakwishimiye rwose nta kibazo. Murakoze cyane. Mu byukuri ndumva nabuzaho mpera kubera ibyishimo. Ewa yishime rwose. Yishime kandi urabikwije. Ureke wa wundi usimbuye wavugaga indi mavangavanga ugasanga tugiye mu nama dutashye nta n'ikintu dukuyemo. Naho n'icyo rwose mwabantu ngiye kone narago. Mutasi yarambeshe, yarambeshe pe. Nkagenda nkicara nkategereza yuko amakesi ari buza y'inzoga. Yatwemeye. Nategereza nahe kumbi ni ibibazo yavugaga ngo amacasi yari ibibazo ariko ntacyo wera we rwose umaze cyaka cy'uyu munsi ndakurahiye ndabona mwanyishimiye nka gitifu wanyu mushya mutuze gusa hari ikindi kintu cy'ingenzi ngira ngo muzahore muzirikana navukiye hanze y'u Rwanda twese turabizi gitifu ariko sinigeze nibagirwa ko ndi umunyarwanda. Mutuze. Nahoranaga ipfunwe ryo kutavuga ikinyarwanda neza. Yego des. Ariko aho ngarukiye ku isoko ndakivuga neza pe. Ariko mwamuhaye amashuka ko mwabantu. Mwamuhaye amashuka rwose mwabantu kuko mwamuhaye amashuka. Ndacyakomeza mbashimira gusa nashakaga kuvuga ko ururimi rw'ikinyarwanda ari isoko idakama kandi unyoye ku mazi yayo ahora ni toto Muri uyu mukino isoko idakama mwumvisemo izabiriza mwakiniwe n'Uwimana Hamid Wera mwakiniwe n'Uwamurere Esperance Kwitonda mwakiniwe na Karinda Isayi Kim mwakiniwe na Kijyana Yves Peter Ruhinda mwakiniwe na Rukizangabo Chamarois Nyiramuhumuza mwakiniwe na Ingabire Marie Claire Buregeya mwakiniwe na Nkurunziza Gaston Kabanyana mwakiniwe na Zaninka Joseline Mutesi mwakiniwe na Manzi Delphine, Kamariza mwakiniwe na Mukamana Odette, Glorioza mwakiniwe na Kamariza Mary, Dafroza mwakiniwe na Mukagasango Konsore, Jeanne mwakiniwe na Nyirabagesera Leia, Brian mwakiniwe n'Umuhumuriza Kilam, naho Maria mwamukiniwe na Nyirabagande Drosser. Umutoza w'abakinnyi ni Nyabyenda Narcisse na Karinda Isayi. Uwafasha amajwi abakinnyi ni Ndayambaje Emmanuel Bobo Pro. Mugire ibihe byiza.